Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Precision TV, Jane Bahati hano muri studio za Precision TV. Nkaba ari kumwe na mugenzi wanjye usanzwe dukorera mu kiganiro hano kuri Bahati Talk Show. Nababibwire. Murakoze cyane. Amakuruza. Amakuru ni meza. Ndabona ko uyu munsi usa nk'uryamye cyane. Urumva twari tumaze iminsi mu rugo. Urumva uraruhuka ugakora n'izindi gahunda zitandukanye. Ariko umwanya wo kuruhuka wo twarawubonye. Nubwo hano muri Amerika kuruhuka ntabwo ari ibintu uvuga ngo uruhutse, ariko still ufite n'ibindi uri gukora. Aba se buriya koko iyo bavuze ngo umuntu araruhuka, aruhuka ari umutwe ra? Ya basically ukuntu kuruhuka ubundi kuruhuka kwiza ni ugufata umwanya ukaryama, ubwenge noneho bukongera bukarefreshinga. Ariko bisaba umwanya nyine, nawe ukanabyo ukabiha umwanya. Urakoze cyane Bahati. Muri rusange amazina yanjye nitwa Bertrand Bayisenge. Nkuko bivuze dusanzwe dukorana mu kiganiro hano kuri Precision TV. Kandi turaza kugirana ikiganiro cyiza. Arakoze Bertrand. Tuganire ku bintu bitandukanye byinshi uyu munsi, ariko tugiye gutakurinda gatoya cyangwa kuvuga gatoya kino kintu cya Covid. Agiye Covid ko tubona kumbura nta nigana Bertrand, urabona tuzaguma mu rugo nabonye nta nigana barira kiyongera zabyere zamuka. So abantu ntago bazi icyo bagomba gukora. So mu by'ukuri rero urebye Bahati urakoze cyane. Urakoze cyane ngo njyewe ikintu nabonye kuri Covid cyane cyane ni indwara yaje itunguranye. Kandi noneho ntago yatunguye igihugu kimwe, ariko abantu bisanze yarageze mu bihugu byinshi bitandukanye, abantu bararwara, hari abantu bapfuye. Bo muri rusange ari abantu babivuga uburyo butandukanye, wenda bitewe n'uko abantu babyumva. Ariko mu by'ukuri nk'uko tubizi Covid yahereye muri mu Bushinwa, mu mujyi witwa Yuan. So ubwo rero baravuga ati ese kubera iki indwara yaje ikajya igahera aho hantu muri ako gace, noneho ntibayikumirire muri ako gace, ahubwo abantu bakisanga yarakwiriye isi yose. Indwara hano muri Amerika indwara yadushegesha rwose. Mu by'ukuri nk'uko ubivuze iyi ndwara byo sinzi, kuko kugeza uyu munsi nta muti nta rukingo uretse gushyiraho measures zo kuvuga ngo abantu bambare amamasike, bashyireho social distancing. Ariko muri rusange nta muti uhari, nta rukingo, hari abifata. Mu by'ukuri ntabwo abantu babeshya ngo bavuge ngo umujyi umwe ngo abantu 100,000 bapfuye kandi batapfuye. Nabagira statement ivuga ngo 10,000 ku munsi, that's a lot of people. Abantu 10,000 ku munsi bapfuye New York. New York abantu benshi cyane hano muri Amerika buriya Covid yashegeshe New York cyane. Ishegesha n'andi ma state ariko cyane cyane muri New York, kuko abantu benshi barapfuye, ibihamya birahari. Ariko mu by'ukuri icyo nanjye ntekereza ko nuko habayeho uburangare. Abantu bajya bavuga WHO ni umuryango ushinzwe ubuzima ku isi, ko bagize uburangare. Mu by'ukuri bamenye indwara mbere, barayimenya mbere ko indwara ihari, ariko measures bagiye bafata cyangwa se ingamba bafashe basa nk'aho bakererewe. Kuko turebye none Trump afite rezo kwikura muri WHO muri ayo sinzi. Mu by'ukuri urebye ntabwo navuga wowe ntabwo afite rezo, kuko burya iyo icyorezo cyaje ntabwo utererana abandi. Ariko mu by'ukuri uko yabisobanuye ni uko abantu byagaragayeho cyane cyane habayeho uburangare bw'uriya muryango, kuko niwo wemeza niba indwara koko ari pandemic ishobora kwambukiranya imigabane cyangwa se ishobora kwandura ikava ku muntu umwe ikajya ku wundi. So mu by'ukuri rero urebye iyi ndwara ya Covid uriya muryango watinze kuyemeza, kandi finaruma birangira bayemeje kandi already yamaze gukwira mu bihugu byose. Ariko muri rusange icyo navugaho ni uko abantu baguma kwirinda, abantu ukagerageza uko ushoboye, haba ari mu kazi, haba ari muri gahunda zitandukanye, ugiye mu masoko ukagerageza gukoresha udupfukamunwa, ukareba inama baduha, noneho tukareba ko wenda uyu mwaka uzashira urukingo rwabonetse. Abantu barambiwe Bertrand, abantu barambiwe mu nzu atuga se ubundi ibintu iyi ndwara ubundi baho. Ariko urakoze ku bitekerezo utanze, byumvikana. So hari icyo nshaka kutuganiraho, ariko kiri kuri Covid 19. Hari abantu bari bapanze ubukwe,
Wenda bitewe n'igihugu hari ibihugu byemeye ubukwe hari abandi bashyizeho ingamba ibyiza abantu bakurikiza ingamba bijyanye n'igihugu noneho ari kubukwe ntibuhagarare ntibuhagarare ugakomeza kuko covid kugeza n'uyu munsi covid ikomeje kandi amafaranga mu buciyarya sinzi niba rujike yanyu wanyumvishe rwuga ngo wa muntu bamuhaye inkorerano covid musanga ubukwe butaraba kandi ubukwe ntabwemerewe amafaranga arimo niyo arimo ararijyamo uwo muntu wamugiriye inama uko yabukora cyangwa yabakatira kandi ati mwihangane rero ubundi covid byahuriyemo ya ndakumva cyane aho ngaho ikibazo nacyumvise ariko nanjye akantu ndi kureba ese igihugu urimo mbere na mbere ubukwe barabwemera ko ubukora oya batakwemera ko ubukora ya batakwemera ko ubukora rero urumva ko si ikibazo cyawe buriya nanjye ngutwerereye mugutwerereye mu rwego rwa gicuti nanjye nagutwerereye sinze mu bukwe bwawe kandi nakagombye kuza byambabaza kuko turi inshuti nakagombye kuza nkagufasha tukaguherekeza neza ugakora ubukwe neza ariko bijyanye n'uko wenda igihugu kitabyemera twabyemera nyine uko bimeze ubukwe bukaba suspended cyangwa se ukabusubika kuzageza igihe bazafungurira cyangwa se hari n'abandi benshi bagiye bahitamo kubana hagize muri mu nshuti baguye amafaranga akakwishyuza wayamuha bo buriya ubushuti ni bwiza kuko burya inshuti uyibonera mu byago waramutse unkwerereye ejo mu gitondo ukanyishyuza kandi ubukwe ntabukoze cyangwa se nagize ikibazo nyine cy'inzara kubera covid urabona ko abantu batakaje utuzi kampani zarahombye nyinshi abantu benshi bicaye mu rugo so ntago nabwira abantu ngo uzishyuze umuntu watwerereye umutwereye ko ari umutima mwiza ahubwo akubwira ati narayakoresheje niba ari na duke usigaranye itume natwo watumwa kuko buriya mu bintu byiza bya mbere nabonye kugira inshuti nicyo kintu cya mbere ariko kuzimenteyininga kuzigumana ni ikindi buriya kubona inshuti biroroshye twese tugira inshuti wenda rimwe ukazitaho ntuziteho ariko uburyo wafashe inshuti yawe neza ukayifata buriya inshuti iruta umuvandimwe Bete rakoze cyane ibyo ni ibibazo mbamaze iminsi ngenda murabizi ngenda nakira ahantu hatandukanye ariko bigamije ni muri sosiyete kubaka umunsi ku wundi niyo mpamvu turi hano nka Precision TV twabemereye muri gahunda guma mu rugo gahunda ya stay home kugira ngo tuganira kuri bino bibazo dutanga n'ibitekerezo uko abantu baba bagenda babyumva iyi ni Precision TV tukaba turi mu kiganiro Bad Talk Show nkaba ari kumwe na mugenzi wanjye Bete tukaba turimo kugenda tugana kuri izi topike zimwe mba nagiye nakira kuri telefone amamesaje ati ibi bintu muzabituganiriraho ibi bintu muzabivugeho Bete tugikomeza kuri gahunda ya covid 19 kuko niyo turimo niyo ndimo kugenda ngenda nganira cyane ingendo zarahagaze zose ahantu hose hafi yose ingendo zose zarahagaze buriya se nk'umuntu wari waraguze nk'itike urumva agomba kugenda tuvuge wenda nko mu Rwanda cyangwa se n'ahandi muri Afurika bakamuhagarika gutyo urumva bakakubwira kugenda ariko ntuzagaruka kandi wenda ufite ikintu kikujyanye kihutirwa wenda muri Afurika wowe wamugiriye inama urumva niba Amerika bati urabona muri Amerika iyo usohoka nta kibazo kereka iyo winjira bati niba ugenda ubwo you're on your own ubwo ntuzagaruka kandi wenda wapfushije umuntu ni ibintu biri imegezi ugomba kugenda iki kintu mu by'ukuri urakoze cyane hari ibintu nyine challenge abantu bagiye bahura nazo kugira bazibwira abantu ugasanga nko byagaburira umuntu umugira inama nziza kama tuwakwitwara gutya
hari uguhitamo kutagaruka hari no guhitamo kuba wagerwa kimwe cyose urakoze cyane Bahati rero iki ni ikibazo cyaba ikibazo kiri rusange ya nta hantu wagihungira ube waraguze tike ube warafite business ushaka gutangira warafite iyo wakoraga mu byukuri ni ikibazo cyaba ikibazo cyise so rero warumbaje ikibazo cy'umuntu wenda waguze tike ufite ubutumwa bwihutirwa n'iki ibyo byose byarahagaze indege barazihagaritse ibihugu byose ubu ngubu nta gihugu ushobora kwinjiramo mu kikwemerere at least utamaze 14 days ese bagushyira muri quarantine niyo utarwaye nubwo waba utarwaye bo sinzi wenda ibihugu bimwe gusa kuko hari abantu bagiye bafata nka temperature bagasanga wenda umuntu afite temperature nziza ariko nyuma bagazasanga afite corona so muri rusange rero jyewe uko mbibona nuko bigendanye na buri gihugu niba cyemerera abantu kuza gusa nawe urareba gahunda ufite se muri iki gihe ubu ngubu ikibazo gihari ni amafaranga abantu bose bakeneye amafaranga natwe turayakeneye ariko noneho niba ufite impamvu yihutirwa hakaba habayeho ikibazo cya covid ngira ngo wende iyo mpamvu uzayisobanura isobanuke niba ufite wenda nk'umuntu warugiye gufasha muri Afurika nk'ibirorero rugiyemo se ari abantu warugiye gufasha abavandimwe gushyingura ibyo byose byarahagaze kuko ibihugu byose bifite ubwoba bavuga se iki kibazo tuzakikuramo gute tuzabigenza gute niyo mpamvu bashyizeho ingamba mu nzego zose bakaba bati indege tuzihagarike buriya hari n'ibihugu byahagaritse kuvuga ngo uvuye mu ntaro imwe ujya mu yindi barabihagarika so bivuze ngo rero bitewe n'ibihugu tugenda tubona ko ubungubu bari muri recovery ni nko kuvuga ngo reopening baragenda bagaruka buhoro buhoro ariko still indwara yo ntabwo ihagaze ariko gusa bavuze ngo ntabwo se ntabwo dushobora guhagarika ibintu byose ahubwo dushyireho mezire turebe ko izi mezire zadufasha ubukungu ntibuzahare abantu ntibakene kandi n'uburwayi ntibukomeze kuzamuka so barimo hagati no hagati kugira ngo barebe se mu by'ukuri twashobora gute kumanajinga cyangwa se iyi covid twagerageza gute kuyifatanya n'imirimo twe dusanzwe dukora twa turagarutse tuvuye mu karuhuko rero turacyakomeje ni Precision TV nkaba Jendi Bahati nkaba ndimo ndaganira na mugenzi wanjye Bete Bayisenge Bete ndabona akantu ariko ntabwo wampaye ikizima saa kabisa rwose iyi ji ni nziza keza ariko tujya twumva ko ji ubundi zo muri Afurika iwacu ziri natural nizo ziba nziza cyane ariko izi ji za hano rero ni ukuri kakubwiye amaji menshi nagiye nko mu Rwanda nta hantu ahuriye n'aya ngaya aya maji nyine uba ubona nyine arimo harayi nk'ukobura ameze nka super deep urumva hari n'izunywa urumva ariko hano bamo isukari nyinshi cyane hamo agasukari kenshi cyane ubwo rero nkatwe turi muri hajya tubabyita stay at home turi muri stay at home ugomba kubanya isukari nyinshi kubera ko unywa isukari nyinshi nyine bete turacyakomeje rero tukiri kuri covid hari ikintu ashobora kuvugaho rwose birababaje hano muri amerika rero take serious uburyo ubona uzi ko nagiye niyo urwaye ariko kwa muganga ku kazi bakohereje wajya kwa muganga ngo nta bimenyetso ufite urumva niyo waba ukurura mbese ntabwo take serious hano ariko mu rwanda uzi ko mu rwanda bamenye ko nyine ko bagucekaho iyo covid 19 nabo mwavuganye bose babashyira muri quarantine ese ibi bintu kuki muri afurika murimo kubiha agaciro cyane ahubwo aha muri amerika abantu bashize ukabona biratangaje ntabwo biha agaciro urakoze Bahati icyo uvuze ni ukuri kuko urebye imibare myinshi y'abantu bagiye bapfa bagiye batakaza ubuzima muri iki cyorezo cya covid myinshi mu Burayi no muri Amerika ariko ibihugu bya Afurika ngiye ikintu nabishimira ni uko bagize babitekinze serious babitekinze ko ni icyorezo kije ni umwanzi hano tujya duhabwa mu Rwanda ni umwanzi utamureba waruvuze wenda nko mu Rwanda na hehe abantu bari mu Rwanda kabisa twabashimira kabisa ko buriya hari ibihugu byiza bya Afurika bifite amategeko meza kandi ntekereza ko u Rwanda ruza mu bihugu bya mbere usanga measures bafata ni measures zijyanye no kugira ngo barengere ubuzima bw'abantu biragoye kuvuga ngo nk'uyu munsi ngiye mu kazi ndanduye ndarwaye nanduje abandi bantu ejo bundi ikibazo kiravuze niba nari umwe
abantu twakoranye abantu 10 20 30 twahuye twavuganye bose ugasanga batakaje ubuzima kubera umuntu umwe kiba ari ikibazo yeah ari ikintu kiza kindi bakoze really appreciate uburyo bagiye bahabana ibyo kurya eh byanyu byafashije abantu abantu people abantu babonye ico abasha kurya abo leta yabashije kugenda igeraho bose umuceri ibishyimbo isukari abantu cyacu ni kiza cyane cyabo abaturage babonye ko leta iba ari hafi cyane cyacu ni kiza cyane ariko noneho ari abantu maze iminsi usoma informasiyo z'abantu batwara muri quarantine ubu ngubu ngo badashaka gutaha ngo bararyohewe actually it's funny kubera ko ugerayo ugasanga ugiye kujya kwicwa ega nta miti special ihari n'ubundi babyita gukondora bita imbuto ziryoshye bicaye hari muri hoteli wawo mu ishoka y'umweru uri muri hoteli atuma muretse ngenda abantu numva vraiment ni ikintu cyiza nawe nawe tubaze tubure mu bihugu by'abaturanyi nta serivisi nari nabona noze ndeba ugeze nk'ibugande ho n'ibindi umuntu arimenye so ubivuze neza rero bahati icyo navuga wenda gitoya urabona iyi ndwara ni indwara yatunguye abantu bose bose utuzi barabanga uyu munsi akazi karahagaze kampani zirafunga ndetse n'amareta yose ahagarika abakozi utuzi twe dukenewe cyane twinshi badukora online so icyo wari uvuze wenda nanjye navugaho gatoya hari ibihugu bya Afurika byiza buriya n'ibihugu bya Afurika ni byiza wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko cyane cyane duhereye na hano cyane leta ubundi ni umubyeyi leta twagiye tubibona hano abantu barabafashije bamwe barabishyura abandi baapurika ko batakaje ubuzi n'ubu baracyahembwa so ngira ngo wenda leta yo kuko leta ni abaturage ni abaturage iyo utakaje umuntu umwe cyangwa babiri hari ikintu kiba kigabanutse ariko gusa turashimira nyine ko ibihugu byinshi byabyumvise ukavuga ati mu bushobozi dufite natwe turagenda dufasha abaturage bacu cyane cyane duhereye ku bantu bababaye cyane nibyo wavugaga rero mu by'ukuri mu Rwanda ni igihugu cyiza twarahabaye kandi ngira ngo bagerageje uko bashoboye kugira ngo barengere ubuzima bw'abantu first kandi noneho bagoboke n'abantu bagende babagoboka mu buryo butandukanye gusa nyine urumva bitewe n'ubushobozi bw'ibihugu bagiye bagerageza uko bashoboye ariko ndatekereza ko cyane cyane nko mu karere dukomokamo nkanjye nabaye mu Rwanda nagiye mu Burundi nagiye muri Congo Tanzania narahagiye njya no muri Kenya Uganda ho narahize nahamaze hafi imyaka ine arinjye wagenze cyane buriya nanjye East Africa ndayizi nzi abantu hari abo twiganye baturutse mu bihugu bitandukanye za Somalia Sudani Tanzania gutyo ukareba imico y'abantu ukareba ukuntu abantu babanye ariko mu by'ukuri dufite igihugu cyiza byo nabikubwira kandi buriya iyo igihugu gifite ubuyobozi bwiza buba butekereza abaturage buri gihe cyose urabibona hano urasanga ubuyobozi buriho haba hariho amasisitemu amaze imyaka myinshi kandi atareberera abaturage bose ariko mu bihugu byacu usanga nko mu gihugu cyacu dufashe urugero ushobora kuva mu ntara imwe ukajya mu yindi njyewe najyaga ngenda muri Kigali saa cyenda z'ijoro nkamanuka nkavirembera nkajya Mirambo n'amaguru nitemberera ndeba ugasanga ni ibintu byiza cyane bakoze kandi byiza twifuza ni uko wenda iki cyorezo cyaje kigasubiza ubukungu inyuma kigahagarika ibintu byinshi ariko muri rusange n'abanyarwanda bene wacu twakubwira ngo mukomere muri iki gihe wenda ariko tuzi neza yuko mu minsi iri imbere ibintu bizagaruka neza abantu usange neza bari mu buryo bwiza nayo icyo wari uvuze rero cy'abantu bashyira muri karantene byumva uri mu nzu nyine ufungiranye bakagufasha bakakugaburira neza buriya ngiye hari igihe nabonye abantu hano benshi barapfuye ibaze se kuki abantu bapfa hano bafite ibintu byose kandi bihari ariko muri Afurika iwacu abantu ntibapfe ari benshi nza gusanga buriya umubiri w'umuntu wubakwa n'ibyo arya ari umuntu asukamera nibyo birabintu ngo babahata buryo bituma kubona korona igenda mu by'ukuri urebye iriya korona ijyana n'ubuhumekero uko umuntu ahumeka uko igufashe ushobora kugira ibicurane cyangwa ukagira inkorora ikibazo kiza kuvuka iyo amaze kwinjira neza ageze mu biha umuntu yatakaje guhumeka yuko umuntu ahumeka ariko usanga stili muri Afurika hari ibiryo byiza biba biri fresh bitajya mu mafirigo uragera umuntu agakura ibirayi ukajya ku isoko ukabigura
bimaze umunsi mw'ibiri ugateka ukabarya neza. So bivuze ko rero hariya mbo uburyo bw'imirire ni bwiza kandi no ibiryo byubwo ku mubiri. Nasanze hano urumva abantu uko aba babize cyane bakoresha za fast food ugasanga uguze ibiryo za McDonald's n'ahandi henshi atandukanye. Bya biryo rero nta yindi ntungamubiri biguha, ahubwo iyo utarebye neza ukaguma ubirya cyane usanga umuntu yageze umubyibuho agasanga ejo bundi respiration ntabwo ari nziza, umuvuduko w'amaraso haba harimo za factors nyinshi birumvikana. Dusoza muri kino kiganiro cya mbere turiho kuri COVID-19, urabona hari abantu batigeze basavinga amafaranga yabo. Urabona hano umuco w'Abanyamerika nsize n'Abanyafurika dusa nk'aho twawufashe, urumva ngo urakora ubwo niba uhembwe ayo uriye ukishyuramo inzu bigahwana ubwo ejo bibarabe ejo burya. Ndabonye hano ko bimeze. So nk'umuntu turabitse agafaranga ya uravugisha ukuri akaro ka savings yawe ya urebye buriya biba binagoye kugira ngo ubone amafaranga urya ubone nayo ubika biterwa nayo winjiza. Ariko muri rusange nk'umuco mwiza w'abantu, nabonye abantu bo muri Afurika ahubwo bagira mindset iruta n'abantu ba hano, kubera yuko umuntu wo muri Afurika ashobora kwima ikintu kubera impamvu runaka. Akivuze kwima nk'ukuvuga ngo yagomba kurya iki arakireka. Dufate urugero wenda hari ushobora kujya nko muri resitora yishyuraga ibihumbi 300 ariyo pura igura, ariko aba atabonye aho ndya bitatu uyu munsi ndafata irindazi n'amata ari byo ndya, ariko mbike bibiri ariko atiristi mu gifu ntabwo haba haraye ubusa. So niwo muco mwiza nabonye muri Afurika wenda, ariko bijyanye nyine n'ukuntu abantu babayeho nayo winjiza. Ariko ni byiza ko abantu bagira umuco wo kuzigama. Kuzigama kuko ntubuze ikintu kizaza. Nk'ubu COVID yatunguye abantu bose, n'ibihugu twitaga ngo birakomeye uyu munsi bifite ibibazo bikomeye kubera ibibazo bya amikoro, amafaranga arava hehe, abantu bamaze amezi atatu badakora, amakampani yarafunze, abantu batakaje utuzi, n'undi tuzi turi kugenda tubyuka, nta bakiriya, inyungu zabo ntiziri kugenda neza. So muri rusange rero usanga nk'uko wari ubibajije, iki ni ikibazo cyaje muri rusange kigora abantu benshi, kikubita abantu hasi, cyongera kigira gute. Ariko gusa icyiza ni uko dufite icyizere cy'uko mu minsi iri imbere ibintu bizagaruka, abantu bongere babeho neza. None iyi COVID abantu babashe kuyimanajinga kandi banakomeza ubuzima bwabo busanzwe. Arakoze Betra, byose bagomba kuganira uyu munsi kuri COVID-19, tubiganireho bishoboka. Bamwe twabagiriye inama, abandi twababwiye ko muhumure ni hose n'aha ngaha twese studio twazimuriye mu rugo. So murumva rero ariko precision ibiri hano kugira ngo bahumurize kandi ibaye icyizere ko byose bishoboka. Ejo ikiganiro nakoze ariko nagikoze mu rurimi rw'Icyongereza, ariko icyo nari ngamije burya nibyo ngo ngiye n'abanyamahanga bose muri rusange. Urumva iki cyorezo gihe nabonye kimeze, niba kugira ngo Imana itugerageze irebe kwihangana kwacu, gari umuntu wiheba akavuze ko kuki ibi birimo kumbaho, you know. Hari n'igihe Imana ibikora gutya kugira ngo ufite amafaranga, Imana irebe ko wowe hari muri bice ufite ushobora guha wa muntu ushonje. Iki ni cyo gihe cyo kuba wakugaragaza imbere y'Imana, kuko urumva ko ugitinya cyangwa se harimo challenges nyinshi, ariko harimo n'isomo burya rikomeye cyane. Ubivuze neza wenda uciye mu ijambo gato mbere y'uko dufata wenda kandi karuhuko gatoya. Hano muri Amerika abantu benshi dufite community hano muri Tennessee y'aba diaspora ba Tennessee. Hano muri Amerika hari ama diaspora menshi, so haje igitekerezo cyo kuvuga ngo dufashe abantu, twigomwe bicya dufite dufashe n'abandi. Icyo gikorwa cyabaye cyiza cyane, turashimira umuyobozi wacu wa diaspora hano muri Amerika, John Musine kabisa, big up, yakoze akazi. Kandi ndashimira n'abantu bano muri Tennessee baritanze kabisa mu buryo bushoboka. Turavuga tuti udukeye ufite udusangiza abandi, kuko ni ikibazo gitunguranye ariko ibintu bigenda neza. Wayavuze akantu keza, turashimira diaspora muri Amerika yakoze igikorwa cyiza. Ubwo mbere kubona bataze amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 400 y'amadolari, barafite hagati y'ibihumbi 100 ariko bashobora kuba batarabasha kujyayo bitewe n'igihe, ariko ni ukubera n'abantu kandi abenshi batakaje utuzi. Big up kuri diaspora muri Amerika, muri abantu b'abagabo. So gufasha
barumuna bacu bashi bacu babyeyi bacu bari mu Rwanda ni ikintu kiza cyane turabashimira cyane Bete urakoze cyane pe koze kigana cy'uyu munsi twaganiye byinshi ariko amasagiye twari twahawe ndumva twasoza kuri programme y'uyu munsi byo twasoza twaganiye byinshi iyi programme zawe twiganiraho cyane ino campaign yo kugira abantu gahunda yo kugura life insurance is very important. Murakoze rero jewe ni Bahati Kalisa ari kumwe na Belte mukomeze nyaboneka mukore subscribe kuri Precision TV kuri YouTube account mukore na like kuri Facebook yacu kandi turabashimira cyane abakomeje kugira mutanga ibitekerezo abadukunda mugenda mumubwira n'abandi ino gahunda ya Precision TV turabakunda cyane murakoze na uta murakoze Bahati.